bagenzi mwe hataba abagome nihaba urugomo ntihamaze imwe ntihabe n'ishyari numvise ku isi muyizenguruka muturangire rwose tugeyo kuri BBC gahuza imiryango mu karere k'ibiyaga bigari Mbonimvano muri Afrika Mwaramukanya amahoro bakunzi b'ikiganiro Imbonimvano yo kuri uyu wa gatandatu tariki 22 ukwezi kwa 9 2018. Imbonimvano y'uyu munsi yahuje Boniface Benzinge wabaye umusushefu ku ngoma ya gikolonize kugeza mu mwaka wa 1959 ubwo mu Rwanda habaga imvururu zarangiranye n'impinduramatwara yakuyeho ingoma ya cyami n'ubutegetsi bwa gikolonize na Jean-Marie Vianney Ndagijimana umunyapolitiki wakoreye leta z'u Rwanda mbere na nyuma ya jenoside ubu akaba n'umuyobozi w'umuryango Ibuka Bose Rengera Bose uharanira kwibuka abahitanwa na jenoside yabaye mu Rwanda yaba abahutu cyangwa abatutsi akaba ndetse n'umwanditsi w'ibitabo. Benzinge ari Atlanta muri Amerika naho Ndagijimana ari i Paris mu Bufaransa. Ikiganiro hagati ya Boniface Benzinge na Jean-Marie Vianney Ndagijimana twakibateguriye ku busabe bwa Boniface Benzinge watubwiye ko yifuza kwisobanura amaze kumva ikiganiro twabagijejeho mu byumweru bibiri bishize ku kibazo cy'amoko yandikwaga mu ndangamuntu mu gihe cya gikolonize. Benzinge yavuze ko atemeranya n'ibyavuzwe na Ndagijimana muri icyo kiganiro. Twemeye guha ijambo Benzinge ariko tumusaba ko agomba kubisobanura mu kiganiro na Ndagijimana. Bombi barabyemeye, bombi bakaba bari muri iki kiganiro mwateguriwe na Ali Yusufu Mugenzi. Samirana radio yacu dukunda cyane BBC gahuza imiryango. Reka ntagire mpijambo bwana Benzinge wadusabye ijambo bwana Benzinge uvuga ko ushaka kwisobanura ku magambo cyangwa ku bisobanuro byatanzwe na Ndagijimana mu kiganiro tuteguye mu byumweru bibiri bishize. Ndagijimana muri kumwe ndumva wabimusobanurira maze twakomeza. Urakoze Yusufu Mugenzi mbanze ndamutse n'abari batwumva ndamutse na Jean-Marie Ndagijimana ko asanzwe ari n'inshuti yanjye umuvandimwe wanjye kandi musobanurire icyambabaje nuko numvise avuga ngo yuko mbeshya ngo ku identite yari iriho muri Rosansema twari dufite ngo hari handitseho umuhutu umutwa umututsi yewe nkavuga yuko mu gihe cyacu gihe nari sushefu natwaye kuva muri 56 kugeza muri 59 nyine ubwo hariho resevenoma nibwo nafunzwe kubera resevenoma zari ziriho zari zabaye. Icyatumye rero mbivuga nnyo nabivuze nkurikije amafishi ya Rosansema twari dufite muri susheferi. Umusushefu yagiraga ibitabo bya leta birimo ibyo twakoreshaga tukagira na fichier yari irimo Rosansema ariyo yatumaga tumenya umubare w'abantu dutwara muri susheferi, tukamenya inka zihari dusoresha ndetse tukamenya n'abafite abari polygame bari bafite abagore ba kabiri kuko nabo twari basoreshaga muri icyo gihe. Iyo wagiraga umugore wa kabiri waramusoreraga niko twabigenzaga. Maze rero nkagira ngo mbisobanurire Jean-Marie kuko genda mubwira ibintu nakozemo nakoraga kandi nafishiye twari dufite ko zari zimeze. Kuko ndibuka ikibazo mbabarire gato ikibazo cyari ku magambo wavuze ko handikwagamo elevateur na cultivateur umuhinzi n'umworozi. Yes. Aborozi n'abahinzi niyo Rosansema twakoreshaga nyuma, noneho niyo pourcentage bafashe ngo abahutu n'abatutsi, kandi twebwe kugira ngo umube qualifié bakwite yuko uri umutunzi wagombaga kuba uri ufite inka ziri hejuru y'10, munsi y'10 witwaga umuhinzi. Maze rero naho twagiye impaka nkagira ngo nyine bisobanure Jean-Marie
kandi mubaze niba yarareze n'izo fishe nyine mvuga kuko yewe nibuka ko ariko byari bimeze. reka maze ndamutse mukuru wanjye Benzinge kandi nishimiye ko asubiye mu byo yavuze. Nibyo koko resansema zakorwaga mu giturage, hari ubwo zabaga ari za resansema bitaga ekonomike, bashaka kumenya umutungo w'abaturage, kumenya abafite inka, abatunze inka, abahinzi n'abindi myuga wenda, ariko imyuga yari izwi cyane koko ni iy'abahinzi n'aborozi. Ariko ntabwo byabuzaga no kubaza amoko. Ndumva hari n'undi ntiriwe mvuga Benzinge yakwibwira nawe wabinsobanuriye, ambwira ati nari sushefu mu hitwaga Gikongoro nyuma ya independence, ariko mbere banza hari mu Kabagari cyangwa mu Fumbira. Ambwira ati najyaga mperekeza abazungu gukora resansema, noneho koko babona umuhutu ufite inka nyinshi bagahita bandika ngo muhandike Tutsi. Niko yabinsobanuriye. Babona umututsi nawe ukennye bakandika ngo Hutu. Ibyo birashoboka koko abazungu bakoreshaga nyine kriteri bashatse, ariko mu ibuku ngewe nzi ya kera ubwo Benzinge turabivugana no mu mafishi nge nabonye, kandi yari yarujujwe mbere y'igihe cya revolution n'igihe cy'ubwigenge. Hari umurongo w'amazina, amazina ya so na nyoko, ubwoko n'umwuga. No muri za buku rero zari zigizwe n'amapaje 6 ndakeka, hari hariho igice cyerekeranye na identification y'umuntu, kuvuga uwo ari we. Noneho byagera kuri paje ya 4 ndakeka niho bashyiragaho, nkurikije ibyo nabonye, niho bashyiragaho icyo bitaga race, kuko abazungu babitaga race. Umuhutu yari race n'umututsi akaba race, ubwoko. Numva babitraduje babishyize mu gifaransa bakurikije amagambo bari bafite mu rurimi rwabo, ariko cyangwa nuko hati bandikagaho ubwoko, noneho imbere bakandika Tutsi, Hutu cyangwa Twa. Uwa nyuma yari umutwa. Noneho waba uri umuhutu ugahanagura aho abahutu n'abatwa hagasigara Hutu. Waba uri umutwa bagahanagura aho abahutu n'abatutsi, n'umututsi bagahanagura Hutu na Twa hagasigara ubwoko bwe. Hari ikindi navuze muri cya kiganiro twagize ubushize, nge ndabyibuka rwose, ni ibintu ndashobora kwibagirwa mu buzima bwanjye. Nakoreshejwe resansema ndi umwana muto yego, ariko nari mu mwaka wa kabiri, kandi ni ikintu ndashobora kwibagirwa kuko umwarimukazi wanjye ku ishuri ry'ahantu hitwa Imururu yari umubyeyi witwaga Florida w'umututsikazi. Nari nsanzwe nzi yakomokaga hamwe na ba mama, baziranye ari n'inshuti zabo. Buretse gato Bwana Ndagijimana, ubwo umwaka wa kabiri ubwo hari mu uhe mwaka? Ni mu cyo bita année scolaire, umwaka w'amashuri wa 57 na 58. Ubwo hari muri 58 ndakeka ari 58. Ariko nge nari nkiri mu wa kabiri. Uwo mubyeyi rero yadukoresheje resansema rwose, ndabyibuka nkaho byabaye ejo. Akaguhagurutsa ati amazina yawe, amazina y'ababyeyi, utuye he, ubwoko bwanyu bw'ababyeyi n'ubuhe. Icyo nibuka nuko nge byangoye gusubiza ibyo bibazo byose, kubera ko wenda nari narakuriye ahantu hameze nko mu mujyi. Umubyeyi wanjye yakoraga i Bukavu muri banki, ngewe ndaho ngaho, ariko tutarakunze kujya muri ibyo by'amoko cyane. Mu rugo hari abahutu hari abatutsi nuko. Ariko bukeye kuko umugoroba natashye mbabaye, njya kubaza ababyeyi nti kuki mutambwiye ubwoko bwanjye. Nabo babanza kumbwira bati turabishakira iki. Ndasobanura nti mwarimu yabibajije kandi yaduhaye itegeko kuko ejo tuzagenda tubifite. Baransobanurira. Nyuma yaho kandi ntabwo byangoye kuko byanteye amatsiko. Naje kubona ibyangombwa by'ababyeyi banjye, nkabona mu cyangombwa cy'umubyeyi wanjye papa handitse ko ari umuhutu, mu cyangombwa cya mama yari umututsikazi. Ntabwo rwose ari ibintu byari byihishiye. Kandi nyamara umukecuru wanjye yavaga mu muryango udatunze cyane, ariko ntabwo byamubuza ko umututsikazi. Aha rero niho mpera mvuga nti ibyo gushyira identite mu cyangombwa erega byashyizweho n'itegeko ry'Ababiligi, kandi byagiyeho kera, byagiyeho ndakeka muri za 30. Benzinge
nawe ashobora kuba yarataravuka ahari. numva bavuga 33 ngira ngo niko mbisoma. Navutse muri 34. Wowe wavutse 34? Yego. Ndumva nawe Benzinge nawe yarataravuka, yarabisanze rwose byariho. Ntabwo byazanye n'ubwigenge cyangwa na Parmehutu cyangwa na Porosoma cyangwa na Unari cyangwa iki. Ni ikintu cyari gisanzwe kandi kidateye ipfunwe. Abazungu barabizanye, abirabura barabyemera. Ikiboko none se uretse iby'ikiboko ubwo ntibishoboka ko bwana Benzinge kuri iyo buku hariho iyo rase, hanyuma ariko hakaba hariho n'iyo ngiyo cultivateur na elevateur bishaka kugaragaza imyuga? Umukuru ndibwira yuko byari binyuranye kuri izo za document uko ari ebyiri. Ariyo buku bitaga livre d'identité niko twayitaga. Muri livre d'identité birashoboka ko hari yanditse amoko, kuko nayo gatabo umuntu yagendanaga niyo bitaga ibuku, ukaba banditsemo mbese propriété zawe z'abana na mbese urugo rw'umuntu. Umuntu wese usora yagombaga kugira iyo buku, bakandika umubare w'abana, bakandika so na nyoko. Noneho nubwo bwoko babushiragamo ni koko nk'uko Ndagijimana bivuze. Ariko rusansuma twakurikiraga twatangagaho buri mwaka, ndetse kuko zahindukaga buri mwaka, nayo mafishi basoreragaho, kuko niho twandikaga inomero z'ibarate z'umuntu asoreye. Aho ntabwo hajyaga identité y'ababyeyi naho ukomoka n'iki. Niba nkumva neza n'amafishi mwabikaga mu biro by'ubutegetsi? Yego. Ntabwo ari identité abantu bagendanaga bitwaje aho bagiye hose? Oya, ayo ni amafishi yo kwa sous-chef rwose yagiraga. Niyo twakoreragaho rusansuma, kandi buri mwaka tugatanga umubare mushya, kuko bandikagaho n'inka umuntu atunze, mbese ibyo umuntu asorera byose. Ariko aho turumvikana Mzee Benzinge, aho ngaho rwose turahumvikana, kuko iyo ngewe yari recensement fiscal, yari recensement yo kugira ngo bavuge bamenye icyo bita assiette fiscale, ni ukuvuga bamenye umutungo bagomba kubariraho umusoro. Imisoro. Naho ibintu ntaho bihuriye na carte d'identité. Carte d'identité ni ukuvuga icyangombwa nyine umuntu yagendanaga, bwose ubwoko bwari burimo kuva kera, ntabwo byazanywe na revolution muri 1959. Nicyo nge ndashaka kuvuga, ndumva tucyumvikana aho ngaho rwose. Aho ngaho ngira ngo turabyumvikanaho, kuko yewe navuze muri 1959 umubare bafashe bavugaga ngo 85%. Navuze yuko umubare bafashe bavanye kuri iyo mibare ya recensement twatangaga, uko twavugaga aborozi n'abahinzi. Kandi ubirebye no kwerega bagize confusion nyinshi, ni ibintu baginyuranije ibintu, ni confusion bagize, kuko iyo muri iyo livre d'identité ho bandikaga umuhutu n'umutwa n'umututsi, ariko muri izo recensement bandika aborozi n'abahinzi. Noneho ni naho bandikaga nyine niba usorera umugore wa kabiri n'umubare w'inka usorera, noneho kugira ngo ube qualifié de level ukaba uri hejuru y'inka 10, kugira ngo witwe umuhinzi ukaba uri munsi y'inka 10, uwo ari we wese akitwa umuhinzi. Habaye confusion donko nta kuri kwa bavugaga ko umututsi n'umuhutu ngo babone ukuntu babibarura. Kandi kuri izo zonyine akantu ushaka kongereraho Benzi, aho ngaho ndagira ngo nkongerera akantu. Ntabwo abantu bose bari abahinzi cyangwa aborozi, kuko nkawe nizeye ko bashyiragaho umwuga ukora. Hari n'ababonaga handitsemo ngo hari aho bandikaga ngo clerc, atari umuhinzi atari n'umworozi. Aho muri kuri ayo mafishi ntabwo byo twabaga tubifite, kuko ari realite nta clerc w'icyo gihe muri sous-chefferie yabaga ari clerc wandi. Twebwe twandikaga abakoreraga abazungu bari abarimu se cyangwa abapadiri batahingaga cyangwa batororaga babashyiraga he? Umwarimu yandikaga niba ari umworozi cyangwa niba ari umuhinzi. Twebwe twabariraga ku nka, nicyo twarimitagaho. Abapadiri ntibasoraga, nta n'ifishi babaga bafite iwacu. Twebwe twarebaga mbese
umubare w'abasora ni nayo baze y'ayo mafishi twabaga dufite, kuko habaga handitseho umubare w'inka zawe niba uri umworozi, niba usorera umugore wa kabiri nabyo bikandikwaho, ni nomero z'ibara tutanze nazo zikandikwaho. Mbese bwari uburyo bwa kontabilite yacu. hanyuma se nk'abatwa batahingaga cyangwa batororaga bari batunzwe no kubumba, bo mwabashyiraga he? Abatwa nta nubwo twanabasoreshaga icyo gihe. ntabwo bari bafite icyo gusura, nta mutungo bari bafite. No, nari nkubeshye. Abatwa barasoraga, bagiraga ibarate. Bagiraga ibarate? Umuntu wese adirute, umuntu ukuze, umuntu mukuru. Bashyiraga aborozi n'abahinzi n'abatwa, kuko abatwa nabo barasoraga bagiraga ibarate. Nicyo mvuga, bo bakajya rero mu rwego rw'abahinzi. Yabo no muri kategori y'abatwa. Ntari ababumbyi. Reka tugaruke kuri kiriya kibazo gikunda kuyobya amateka y'igihugu, kuko niho hari ikibazo uzabenzi. Hari abantu bakunda kujya impaka, bamwe bavuga bati nimwe mwazanye ibya identity. Turumva icyo nshaka kuvuga nyine. Abakoze revolution ntibabikozwa, baravuga bati kera abazungu n'abatware abayoboraga igihugu, nyine icyo gihe simvuga abashefu, ndavuga abayoboraga igihugu, bakoreshaga izo carte d'identité ku nyungu zabo. Abakoze revolution nuko bavuga kugira ngo bamenye uwabo n'utari uwabo, bari barabishyize muri carte d'identité. Noneho abakorewe revolution nabo abavanyweho muri 59 rimwe na rimwe bakavuga bati nimwe mwazanye amahane, nimwe mwazanye amatiku, kuko twebwe mbere ntitwakurikizaga iby'amoko, kandi carte d'identité ibyangombwa byari biriho birimo n'ubwoko. Aho rero niho hari impaka, twumvikanye tukavuga tuti amateka ntabwo dushobora kuyahindura, dore ko byari bimeze. Nkawe ukuze wabibayemo, ukabivuga ukabisubiramo, ukavuga uti ni koko twari dufite identité, livret d'identité zari zirimo amoko. Livret d'identité ni ukuvuga igitabo cy'identité cy'indangamuntu nyine, cyitwaga livret d'identité. niyo buku. Muzehe Bezinge akavuga ati hari mu ubwoko, kuko narabibabwiye muri 73 igihe birukanaga abatutsi mu mashuri no mu kazi. Aba bagiye bakira barirukanywe abantu b'abahutu basaga n'abatutsi ni benshi cyane mu Rwanda, ahubwo navuga ko aribo benshi. Baragendaga bakagaruka bitwaje utubuku two muri za 50 turi mu bwoko bwa base cyangwa basekuru. Nicyo cyagiye kibakiza. Simvuze ko ari systeme nziza, ngiyo ni systeme yo kuvangura, ariko biragaragaza ko amabuku nyine yari asanzwe ariho, arimo n'ubwoko. Buretse gato Ndagijimana, systeme buretse gato hari kinshaka kubabaza aho ngaho, ukoresheje systeme kuvuga ngo ibuku iyo identité yanditsemo ubwoko, ukoresheje ngo nivangura urimeze gute? Ndavuga nyuma ababikora ivangura, si ivangura ribi, ariko oya ugiye ku jambo identité ndavuga icyongereza ni to identify, kumenya umuntu. Iyo ntabwo ari ivangura, ubumenya umuntu, ubumenya. Ariko mu gihugu nk'u Rwanda mu by'ukuri byarabaye abantu rega baba bazi amoko yabo. Reka tureke kubyita ivangura, tubyite ko ari uburyo bwo kujonjora abantu bakamenya umututsi uwo ari we, umuhutu uwo ari we, n'umutwe uwo ari we. Mu by'ukuri ntacyo bitwaye umuntu. Ndagijima, ndagira ngo mbogerereho ikindi. Umukuri ibi byose turapfa ubusa twese. Nababwiye nti hari confusion, sinzi uko bahita mu Kinyarwanda, kwitiranya. Muri livret d'identité ibyari byanditse sibyo byari byanditse kuri fiche de recensement, kandi ibintu by'abahutu n'abatutsi mu kuri nta recensement y'ukuri yigeze ibaho, kuko hari nuko babigiye impaka mu gihe cya Perezida Habyarimana, ndetse UNDP yemera gufinansa kugira ngo bongere barebeho utututsi, kuko iyo discussion turimo ubu ngubu ni discussion yabaye guhera kera
wabaga yifitiye umutungo ameze neza, hariho abiyitaga abahutu, hariho abandi umututsi wabaga ari agakene, ndetse agakene munsi y'abahutu bakennye nabo agahindura ubwoko, kandi mu kuri originari ari umututsi. Hakaba umututsi rero nabo bitaga abahutu bitaga ibyihuture, kuko yakize agatunga akagira abatutsi bamwe. Dongo mu kuri ntabwo rovurero sansuma, nta rovure nombre bigeze bavuga y'ukuri y'abahutu n'abatutsi. Ndibwira yuko izo ngibyo twabyemeranyaho na Ndagijimana. Umubare umuntu yakwitaho ni umubare watanzwe na ba nyir'amoko nyine. Iyo babazaga umuntu bati ubwoko bwawe ni ubuhe, akavuga ati njye ndi umuhutu cyangwa ndi umuhutukazi, undi ati ndi umututsi, ndi umututsikazi, ndi umutwa, ndi umutwakazi. Ayo moko yo sinzi igipimo umuntu yakoresha kugira ngo ajye kwerekana ko umuntu yabeshya ubwoko. Ariko koko ngewe ibyo nakurikiye cyane cyane ni nyuma ya 1962 igihe cy'ubwigenge na repubulika, ni uko koko hari abantu b'abatutsi biyitaga abahutu kugira ngo bibonere nk'imyanya mu nzego zinyuranye. Ariko rero igikomeye ni uko abantu bemera ko amoko ariho rega, kuko icyo cyo kuvuga ngo muri livre d'identité mu ibuku ya kera y'indangamuntu ngo nta moko yabagamo kandi yari arimo, bigeraho bigahurira n'ibyo bamwe bavuga ngo nta moko abaho. Ntabwo abazungu aribo bazanye amoko y'abahutu, abatwa, abatutsi mu Rwanda, mu Burundi, muri Uganda, muri Congo, muri Tanzania n'ahandi hose ayo moko ari. Ayo moko tugomba kuyishimira kuko n'amoko yacu abazungu baje bayasanga, noneho bayakoresha bimwe byiza, bayakoresha bibi, baratuvangura, abana bamwe babona amashuri abandi barayimwa. Ariko amoko ariho, ni twebwe ahubwo tugomba kuvuga tuti amoko ni ayacu, ni propriete yacu. Amoko sinyakana rwose na bukeya. Aya moko y'abahutu n'abatwa n'abatutsi yabayeho kuva kera. Abazungu barayasanze, twarayasanze twese, kandi sivuga ngo ni abazungu barayasanze. Abazungu barayasanze, ayo moko yarasanzwe. Nta nubwo ari umwihariko w'u Rwanda, kuko nk'uko Ndagijimana bivuze no mu Burundi barahari, ndetse bo bageze no ku rwego rwo byanditswe n'ubu ngubu mu mategeko abagenga, mu itegeko nshinga ryabo ayo moko aranditse, kuko ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari umwihariko w'u Rwanda. Ubwo rero kubihakana mu gihugu kimwe ikindi kikabyemera, nabyo ni ibintu sinzi bisekeje cyangwa bitangaje. Ikiza cy'u Rwanda twari dufite kurenza andi moko ni uko twebwe twari tuyafite, ari abahutu, ari abatwa, ari abatutsi. Ayo moko yari ariho, ariko tukavuga ururimi rumwe, tukagira n'umuco umwe. Iyo niyo specialite twari dukwiriye ndetse kuba proud, kwishimira abanyarwanda twari dufite, kuko twari duhuriye ku muco umwe n'ururimi rumwe. Ahandi mu mahanga iyo urebye nka Kongo, rero bakubwira bati Kongo yari ifite tribuzire birenze 250. Apana uriyagabanyije arenga 400. Nibyo. Muri bihugu bindi abatutsi n'abahutu bo muri Kongo bavuga ikinyarwanda cyabo nyine gifite accent yabo, ariko bavuga ikinyarwanda kimwe. Ni kiga niko twabyitaga iwacu. Ni nk'uko nabo mu Ruhengeri n'Abanyanduga batavuga ikinyarwanda kimwe, bafite uko accent yabo, abandi bakagira accent yabo, ariko bose barumvikana ni ururimi rumwe. Noneho rero uretse ururimi rumwe ko ari wowe mukuru, ni iki cyatandukanyaga abahutu n'abatutsi? Wabamenya gute? Uhereye kuki? Ibyo bavuga bya bindi byazanywe na Isaki ni ukubeshya byo kuvuga ngo amazuru maremare ni iki. Nta kuntu babatandukanyaga ku ishusho, kuko ari abahutu basa n'abatutsi. Hari n'ubu ngubu wakwibeshya mu bana bamwe, bakunda kuvuga ngo abatutsi ngo abanyoye inka cyane bafite umubiri woroshye n'iki, baba beza kurushaho. Abahutu bagakomera kubera ko yahinze, yagize travaux forcés, ariko nta kintu gitandukanye cy'ukuri no mu maraso ngira ngo ntabwo bitandukanye. Yewe ntacyo nemeza batandukanya umuhutu n'umututsi. N'ubu ngubu wakwibeshya, hariho umwe wareba ugasanga bakakubwira ngo ni umuhutu kandi ugasanga atari. Ahandi uti ni umututsi ugasanga atari.
ni ukubifata uko biri, uko umuntu yidanifiye akamenya ko ari umuhutu undi akamenya ko ari umututsi. Yewe ku muntu mbona kibatandukanye. Nyine Benzi, umwana yaravuka akavuka mu muryango n'undi akavuka mu muryango we. Umwana yamenyaga ryari ko ari umuhutu cyangwa ko ari umututsi cyangwa ko ari umutwa? Yabimenyaga ate? Yabimenyaga ryari? Ninde wabimubwiraga? Yabibwirwaga n'ababyeyi ngira ngo. Ni ukuvuga ko ari ubundi kenshi abana nacyo bamenyaga, twese twakoranye nko mu ishuri, nko mu shuri cyangwa se n'iwacu rwose mu rugo, kuko twasangiraga n'abana b'abatwa. Ibyo ni umugenzi wari uriho mu batutsi benshi, bagiraga n'abatwa baturanye, abana bose barasangiraga nta wanenaga undi. None se nk'abazungu, kuko ubushize hari ibyo twavuze iya shuri ry'indatwa rya Strida, twavuze n'izindi umuntu yakwita privilege, babwirirwaga n'iki abana bagomba kujya muri ayo mashuri niba nta kuntu bajonjoraga? Ibyo umbabarira aho ndagira ngo mbikubwire, kuko ni ishuri nizemo hari icyo ntemeranya. Ni ukuvuga ngo muri groupe scolaire ngo barajonjoraga, ntabwo byigeze biba guhera muri primaire omwe kuva mu mission aho navuye ikaduha, ntabwo bigeze bajonjora ngo abana b'abahutu cyangwa b'abatutsi. Kandi niyo twagiraga muri groupe scolaire nta discrimination n'imwe yabagayo. Ndakubwira twiganye n'aba prince, hari Rwagasore mwene Mwambutsa, hari Ndahindurwa, hari murumuna we Ruzibiza, bari abana b'abami ari bo ba prince. Ariko ntabwo twagiraga discrimination, twese badufataga kimwe, yewe nta nubwo twanabyibukaga rwose. Ubwacu nitwe twimenyaniraga, tukaba tuzi ngo bariya ni ba prince, abangaba n'aba, ariko kumenya umuhutu n'umututsi ntabwo ari ibintu twakurikiraga muri ayo moko. None se bavuga ko ryari ishuri ry'Ababiligi ubwabo, kuko les frères bari barimo ni les frères de la Charité de Gand, ndetse nyuma ubundi boherezwaga n'abapadiri bo muri za misiyoni. Nyuma bashyiraho itegeko yuko abazajya baza muri groupe scolaire bazajya bakorera ikizami muri za teritwari, hakajyayo umufurere uzabakoresha ikizami akabakoreshereza aho ngaho, akazana impapuro zabo. Nta muntu rero yabagaze ibyo kuvuga ngo hariho ukuntu babajonjoraga ngo hakagenda abana b'abatutsi. Sefo iriya shuri ry'Ababiligi, ibyo nabikubwira niho nizi. Kandi mbahaye urugero, hari mwene Mwambutsa, hari bariya abapurensi bacu b'i Rwanda, Ndahindurwa nyine na murumuna we, bize muri groupe scolaire, bambaraga kimwe natwe. Ariko uretse gatumize Benziga aho ngaho uvuga abo bose, uwo mu Prince Rwagasore, abo bose n'abatutsi? Ndakubwira ni mwene Mwambutsa Rwagasore. Nubwo yari umuhutu ariko n'umuntu w'abatutsi, ariko harimo n'abahutu muri groupe scolaire. Ahubwo discrimination nayo yagizwe n'Ababiligi, nuko ntabajyaga kuba kandida chef atari mwene chef. Ibyo byakorwaga rero na leta y'Ababiligi. aho chef yagomba kuba ari umututsi. Kuvuga ngo chef wese yagombaga kuba ari umututsi. None se nka bene Biniga ko Biniga ari umuhutu? Biniga yari yarihutuye ariko nibyo nakubwiraga, ntiyari w'abahutu bihuturaga. Urumva iyo umugaragu mukuru w'ibwami nawe bamushyingiraga n'umututsikazi. Kandi nabo muri groupe scolaire abenshi b'abahutu bavuye bari bafite abatutsikazi, yari melange. Reka dusobanurire abatazi chef Biniga, twongere tumuvuge. Yari chef wo mu Biru. Abiru rero province, yari cheferi yo mu Kinyaga. Ubwire kimwe utaruzi? Yego. Aho mu Biru niho sogokuru wanjye yatwaraga Nyamuhenda. Okay. Iryo zina wararyumvise? Ariko ni kera cyane. Niwe watwaraga mbere ya Biniga. Nyamuhenda nyine kuko yari ingabo ya Rwabugiri. Iyi niwe qui a démissionné de lui-même, kuko yarakuze ataki kujya mu Kinyaga no kuba iwacu biramunanira, arademisiona. Nibwo bahaye Biniga. Aho bashyizeho Biniga. Abo mwami abatari babizi wabisobanura neza. Biniga
njye nabonye mu ibarura ryakunze gukorwa bavuga abatware abayoboraga u Rwanda icyo gihe, nabonye handitse ko Biniga ariwe wari shefu w'umuhutu wenyine wari mu nama nkuru y'igihugu muri iriya myaka ya 30-40 mbere y'uko bashyiraho mbese abasushefu bamwe na bamwe cyangwa abashefu sinzi niba ari abashefu watubwira bagiyeho b'abahutu, ariko Biniga kera niwe wari wenyine mwene Rwamfizi rwose hari iwacu. mbere kuko ariho abo nakubwira mfite lisite ariko sinyifite hano, hari lisite y'abahutu banyazwe, teritwari ya Ruhengeri na teritwari ya Gisenyi. Ibyo ni ibintu byakozwe automatikoma n'Ababiligi babasimbuje abavuye mu ishuri ry'Inyanza. Ishuri ry'Inyanza ba mbere bavuyemo niho baramurashije abahutu, kuko teritwari ya Ruhengeri na Gisenyi yose yatwarwaga n'abatware b'abahutu, kuko niho bavukaga. Ibyo rero ni byo nyine kubera ko reka nkurangirize donc icyo gihe babavanyeho ni igihe nabisobanuye, ni igihe cy'amanukana, igihe bishe Padiri Rupiyase, ubwo bavugaga nyine na Musenyeri Classe yashyizemo ijambo ryo kuvuga yuko abahutu badashoboye ubutegetsi abatutsi babarusha gutegeka. Noneho n'igihe biciye Padiri Rupiyase, noneho abahutu icyo gihe babaye inzigo z'Ababiligi, bavuga yuko nta muhutu bazongera kugabira. Nibwo bashatse kuramurasa abahutu bose bamuri muri teritwari ya Ruhengeri na Gisenyi, donc babavanaho kuva kuwa mbere kugeza kuwa nyuma. Mfite liste n'abagiye babaramurasa barimo yewe bamwe umwe ni na muramu wanjye rwose watwaraga Rubavu Ngarambe, harimo na Tegeri, harimo na Kayitsinga, harimo donc bari abatutsi bose batwaraga Ruhengeri Gisenyi, nta n'umwe kavukire wabo. Donc pour vous prouver ça, nta n'umwe rero muze niba hari icyo nakongereraho nanjye, amateka araruhije kandi aroroshye. Urumva u Rwanda ntabwo u Rwanda rwa kera rutangira za Gasabo n'ahandi ntabwo ari ruriya Rwanda tuzi, kari agahugu gato, ahandi henshi hari hakiriho abahinza n'abami b'abahutu. Ibyo uvuga bya Ruhengeri Gisenyi n'Icyangugu niko byari bimeze mu Kinyaga. Mu Kinyaga abatware bo mu Kinyaga ntabwo bari abatutsi. Nakubwira ko umwami wa nyuma w'umuhinza yavuyeho mu 1120 irenga, igihe Ababiligi baraje bajya gufasha umwami kunyaga wari umuhinzakazi witwa Nyirandakunze Mukandagano. Niho babishe, ariko n'ahandi hose bari abarwagataraka n'abandi babaje mbere yabo baje bahasanga abashefu abatware nako umuntu yakwita abami b'abahutu. Noneho umwami kwa kundi yagendaga nyine afata ubutaka hirya no hino, abo bahutu akabavanaho. Niko byagiye bigenda mu Bufaransa n'ahandi hose. Umwami yashaka kunyaga ahantu yaragendaga, icyambere yakoraga ni ukwica abami batoya baho, noneho koherezayo bene wabo kujya kuhategeka. No mu Rwanda nuko byageze. Mu Rwanda abatware bari muri Cyangugu mu Kinyaga, kera bahitaga Shangugu icyo gihe, hafi ya bose bari bafite icyo bapfana n'umwami, cyangwa ari baramube cyangwa ari babyara be. Bari abarwagataraka bose bari bafitanye icyo bapfana n'umwami, ngira ngo Benzinge bitubwira, n'abandi bose babideri, shefu bideri muri turiya turere twose. Kera ntabwo abatware bari abatutsi, nuko bagiye bahanyaga, umwami akahafata akavuga ati ngiye kuhashyira ubutegetsi buzanyoboka, akoherezayo bene wabo bo mu Nduga. Abashefu b'iwacu bose bo mu Kinyaga bari baraturutse mu Nduga. Uwo bavugaga utari umunyenduga cyangwa utaraturutse ruguru niko bavugaga, yari shefu Biniga nyine, ariko nawe bavuga ko wamubyaraga Rwamfizi nawe ashobora kuba yaraturukaga hirya gato, siniriwe mvuga aho ariho, ariko hashobora kuba ari arabavuga ko ari kwirwi cyangwa ku Kibuye. Urumva rero ibyo byo mu Ruhengeri na Gisenyi ntaho bitaniye n'ahandi mu Rwanda hose. Burya uko amateka yagendaga atera imbere, uko u Rwanda rwagendaga rwagurwa ruba runini, niko umwami yahinduraga abategekaga uturere akashyira abe.
akahashyira ngira icyo nkubwira kuri ibyo ngibyo Jean Marie. noneho ni ukugerageza guhinda kuko twagiye mu birenze kuko twashaka kureba ibintu by'identite amoko ari muri identite tugiye mu mateka kuyarangiza mu kiganiro cy'iminota mike ntabwo bishoboka tugerageze duhinde turangize. Yes, ndabikugarurira vuba iby'amateka avuga y'u Rwanda uko rwagiye rwagurwa niko byari bimeze kuko aho umwami yateraga akazahatsinda yahashyiraga abatware bashya ariko ibyo muri Ruhengeri na Gisenyi ntabwo ari iby'umwami nta nubwo ni ibintu byakozwe automatikemo n'ababiligi kandi mu gihe muri occupation yabo mu gihe bari mu Rwanda nibo bahinduye teritwari ya Gisenyi na Ruhengeri nyine kuva naho abahutu rwose ntabwo ari abatutsi ngo bagiyeyo cyangwa se bashyizwe n'umwami ku ngufu kuko yahatsinze. Ibyo ni ababiligi babyikoreye. Yewe ndavuga ibyo guhera ku mwaduko w'ababiligi nuko u Rwanda rwari rumeze aho niho dukurikira naho ibyabaye mbere ibyo ni mu mateka y'u Rwanda nayo twazayasubiramo mushatse kugira ngo tuyavuge. Icyo navugaga gusa nuko ibya Ruhengeri na Gisenyi ni totalement à côté kandi ikindi nongeraho kuri ibyo navugaga byo mu ishuri rya nibyo kwa Nyirandakunze na Ndagano ni nk'ibyo mu Ruhengeri rwose kuko babakuyeho bafashijwe n'ababiligi noneho izo province bazishyiramo abantu baturutse mu gihugu hagati. Ariko ntabwo ari ukuvuga ko ari ikintu kibi abatutsi bakoze bafashijwe n'ababiligi birumvikana ariko rero amateka y'isi burya niko agenda ahantu hose igihugu kwa Nyirandakunze. Icyo mvuga difference Jean Marie ibyo mvuga byo kwa Nyirandakunze byari Rwabugiri niwe wateyeyo urumva n'ingabo ze naho byo mu Ruhengeri ni muri za 1920 venga ntabwo ari igihe cya Rwabugiri n'ababiligi abasirikare b'ababiligi bitwa abadegeze nibo bagiye na ibyo ntabwo nari suri niba aribo babikoze barabikoze kimwe nuko bakoze mu Ruhengeri bashakaga nyine kuzeneraliza ngo abatutsi abari bo bajya gutwarayo kuko ishuri ryabo ry'Inyanza niyo ryari rikibona abasohotsemo ba mbere nibo bashyize nyine muri izo nyiga ariko iyo ni tongo biremeza ibyo wavuze ubushize igihe Musenyeri yavugaga ati abahutu ntibakwiriye gutegeka nibo ababiligi batangiye kurambura sa kwa kwesoswa ni uko igena rifata urumva ariko ntabwo ari ku itegeko kuko turebye no mu kuri ababiligi bamaze kugira mu Rwanda ntabwo hari itegeko ry'umwami ntacyo yaragikora cy'itegeko rye ngo ashyizeho itegeko ababiligi nibo kideside donc nicyo gituma jewe ibyinshi nagiye mfata ni responsabilité y'ababiligi ntabwo ari responsabilité y'abami b'u Rwanda. Ndagira ngo nongere hari ikindi kintu nsaba Jean Marie ngira ngo sobanure nirirwa iby'abami nkomeza kubishyira hirya ariko mu bintu tumaze iminsi tuganira no mu bintu tumaze iminsi tuvuga birambabaza cyane iyo muri deba ngira abantu numva babigira ngo nabyumva Mukamugema numvise abivuga ahereye kuri Mbonyumutwa sinashatse kujya impaka muri icyo gihe hanyuma ngenda byumva ku bintu bagenda bavuga ngo ibitero bya Kigeli ndagira ngo mbasabe abantu bose tujya impaka cyangwa se muri deba tugira icyo kintu bazakivane mu mutwe kandi bazareke kubeshya kuko umwami Kigeli ni umwera w'amaraso y'Abanyarwanda 100% kuko n'ababiligi ubwabo bashatse kugira ngo bamwevolvinge ngo Kigeli ngo yagaze ibitero ibi n'ibi bose babura uburyo iyo bagira ikintu bamufata iriya bavuga ingabo z'umwami zari zande ba confusinga UNAR niyo ari parti politique yemeraga ubwami yitwaga parti politique monarchiste donc Union Nationale Rwandaise niyo ari UNAR maze rero nicyo ngira ngo sabe abantu bose tudiscuta bakunda kwibeshya bakavuga ibintu byakozwe na UNAR bakabishyira ku izina rya Kigeli. Icya mbere bagomba kumenya nuko Kigeli yima yarahiye yuko azaba umwami constitutionnel ce qui fait yuko nta parti yajyagamo yagira parti ajyamo ababiligi baba baramufashe kuri iryo jambo zonyine maze rero ntibakavuge ngo ingabo za Kigeli ngo bari byankuranga
n'ibyabaye iwanjye ariko ngira ngo Mukamugema ntabwo yavuze ingabo z'Ikigeli, yavuze ingabo z'umwami, niko mbyibuka, ntabwo yigeze avuga izina Kigeli. N'ingabo z'umwami bavuga ni sous-entendu n'izo ngabo z'umwami, nta ngabo umwami yari afite nazo, aho yarazifite n'izihe zitwa izihe. Reka twumve icyo Ndagijimana bivuga kuko tugomba kurangiza. Urabivugaho Ndagijimana? Mbivugaho ngewe icyo nemera icyakora ntababeshye nuko nanjye ndi mu batemera ko umwami Kigeli yari afite ubushobozi kuva mu kwezi kwa munani, kuko yabaye umwami kwa karindwi kurangira muri 59 yari afite imyaka 23 n'igice, kurumva yari muto cyane. Yari sous-chef wayoboraga sous-cheferi kure, ntabwo yari ibwami hariya hafi, agomba kuba atari umuntu wari utunze cyane. Yari umusous-chef w'umujene udafite influence, ntabwo yakuriye ibwami. Igihe yavukiye i Kamembe ajya muri Kongo, yaje yiga atangiye gukura ajya kuba ikibungo. Hari abashefu n'abasous-shefu babagaga bariya bari bakuze, bafite inka nyinshi, bafite imisozi, bafite. Kigeli yabaye nk'akagute kaguye mu Kivu, bamugize umwami. Ahubwo hari n'abavuga bati bamugize umwami bamwe na bamwe kugira ngo babone ukuntu bakomeza kumukoreramo. Kigeli yamaze amezi 3 mu by'ukuri mbere ya revolution, kuva mu kwezi kwa munani, ukwa 9 n'ukwa 10 niho yari akiba umwami. Ndibuka ko yaje iwacu tukiri abana nyine, nari mfite imyaka 8, noneho baravuga bati umwami yaje gusura igihugu. Yabanje gukora tourne ndende igihugu cyose agenda asura u Rwanda. Ibyo muri 59 niho yari akiba muri za tourne. Hari abo bashefu bavuga bati ntabwo dushaka kugabana ubutegetsi n'abariye, kuko kubera ko ari we wari umwami ashobora kuba afite responsabilité, kuko hari n'abashobora kumwitirira bakavuga bati twatumwe n'umwami. Na nyuma n'igihe cya repubulika byarabaye, abantu baragendaga bakica abandi bakabona Kayibanda babatumye. Ariko umuntu wari ufite imyaka 23 wari ukiba umwami akizunguruka, hari abashefu bariya bavuze ngo ntacyo bapfana n'abahutu, kandi byo byarabaye rwose. Ibyo dufite impapuro zabyo. Ntabwo nemera ko umusore witwaga Ndahindurwa Jean Baptiste bari bagize Kigeli wa gatanu, sinemera ko ari we wishe bariya abahutu ba mbere, uretse ko ari we byanditsweho kubera ko ari we wari chef d'etat. Ayo ni amateka tugomba koroshya, ntituvuge ngo kana kayishaba. No, ni nk'uko abantu bose bapfuye igihe cya Kayibanda cyangwa cya Habyarimana, nge nemeza ko atari bo abategetsi bakuru abayoboraga igihugu. Sinemera ko ari bo batangaga amategeko, cyane cyane iyo byabaga bibereye kure. Ubwo rero ariko nkavuga nti tugarutse kuri cya kibazo cy'amoko, ngewe nshimishijwe nuko Boniface Benzinge mukuru wanjye w'inshuti yanjye twemeye ko amoko yari asanzwe ari muri buku, muri livre d'identité z'abanyarwanda, ko atari revolution 59 yazizanye, ko biriya bya manifeste y'abahutu banditse bavuga, kuko niho twatangiye kuvuga, tuvuge amagambo ya Bizimana avuga ko abahutu batari bafite impamvu zo kwivumbagatanya, kandi bari bahejwe hamwe na hamwe. Kwivumbagatanya no kwirengera ukavuga uti hari aho ndengana, ntabwo ari icyaha. Icyaha cyabaye ari uko batangiye kwica abantu. Ariko kwandika manifeste ukavuga uti turarengana, nta cyaha kirimo. Nk'uko n'ubu ngubu abahutu bashobora kwandika manifeste bakavuga bati turarengana, batubuza kwibuka, batubuza kuregera abacu bishwe, ntitubona buruse kimwe nabo muri farge. Bafite uburenganzira bwo kubikora si cyo cyaha. Icyaha ni bwa butegetsi burenganya rubanda rukabavangura. Amoko ntabwo ari icyaha kugira ubwoko. Umuhutu afite uburenganzira bwo kuba umuhutu, umututsi afite uburenganzira bwo kuba umututsi, umutwa nuko. Si cyo cyaha. Icyaha ni ubutegetsi buteranya abanyarwanda bukabavangura nk'ibice bashingiye ku moko, bukabambura uburenganzira basanga ngo bafite. Nicyo gituma nyine nk'ubu tuba tubiganiriye kandi mu mucyo, tukumvikana kuri bimwe bintu tukumvikaneho. Ariko nyuma Benzinge arabizi, twari twaratangiye gutegura umushinga wo biyunge. Tuzakomeza tuvuge tuti hariya turumvikana, hariya ntitumvikana, ariko se igisubizo cyaba ikihe? Nibyo nashaka kuvuga. Amakoze ngerewe ijambo magambo make ariko vuze ni magambo make cyane. Ndashimira Jean Marie Ndagijimana nawe nk'uko abivuze, kandi uko babwiye ni ukuri.
twari twaratangiye uburyo bwo kugira ngo turebe ukuntu abanyarwanda twese twahura. Nigeze kuza Buruseli nyine yazanye na mesaje y'umwami, nabonanye na Ngirabatware wahoze ari minisitiri mu gihe cya Habyarimana na Brigitte nawe wahoze ari minisitiri mu gihe cya Sebatware yari ku gihe cya Habyarimana cyangwa Kayibanda, bisobanura neza. Ngira ngo ni mu gihe cya Kayibanda nawe ngira ngo hanyuma nari ndi kumwe na Esperance Mukashema. Ni igihe duheruka guhura, twari dufite biti yo kugira ngo turebe ikintu cyagaruza abanyarwanda bose hamwe. N'ubu ngubu iyo plan ntabwo ndayireka, kandi ndibwira ko na Jean Marie yifuza ko twazabikomeza kugira ngo niba byose tuvuga ndetse ahubwo birakomeza kudutesha igihe. Robit dukwiriye kureba ni iki cyagarura abanyarwanda bose bakamera abanyarwanda nk'uko bari abanyarwanda ba mbere, tutigeze tuvangura, uko twari duhuriye ku Rwanda rumwe, tuvuga ururimi rumwe, dufite umuco umwe, tunashingirana mu mpande zose. N'ubu ngubu yuko ariko dukwiriye kumera tukavuga rumwe, n'inzigo zabaye tukareba uko twazishyira iruhande n'uko twazibagirwa. Twese ntawe utapfushije, ntawe uticiwe, kandi byabaye mu mpande zose ntabona uko abivuga. Hari jenoside iri ukwayo, ariko hari n'izindi fu zagiye zikurikira n'ubu zigikurikira, biteye agahinda. Ntabwo ari ibintu dukwiriye gukomeza, dukwiriye noneho gufutuka tukareba ukuri. Nari navuze ko turangiza ikiganiro cyacu, ariko ndabona nk'ifitiye iminota. Iyi minota nsigaranye reka nyibahe. Muri iki kiganiro muzanye ikintu gishya ngewe numva nkwiye gusobanura. Uwo mushinga muvuga ko mwatangije hanyuma usa n'uwahagaze, ariko ni umushinga muvuga ko ni umushinga wo kumvikanisha abanyarwanda ukuntu mwaje guhura simbizi, ariko gihe nubishe mwabisobanura. Ni umushinga umeze gute Bwana Ndagijimana? Nuko nabivuze mu kanya nyine mvuga ukuntu twatangiye umushinga wo guhuza abanyarwanda twise ubumwe, amahoro n'ubwiyunge. Nuko dushyiraho komite, icyo gihe yari igizwe, navuga komite mpuzabikorwa, yari igizwe na Muzehe Sisi Evariste na Joseph Matata, nanjye Ndagijimana Jean Marie, ariko dufite n'abandi benshi dukorana, uretse ko bari badusabye kuba abahuzabikorwa. Tubiganiraho twibaza tutese umushinga ni ngombwa, tuza gusanga dukurikije amateka y'ibyagiye biba mu Rwanda, umwiryane, ubwicanyi, kutumvikana, kandi abantu bapfa ubusa, uretse ko ubutegetsi buba bugendera ku bwoko nyine, akaba ari nabwo butuma ibintu bipfa. Dusanga n'ubu ntaho biragera, ariko bikimeze. Dusanga abanyarwanda bose barababaye, kuko burya nta kababaro karuta kundi, abantu barishwe, ariko ugasanga n'icyo kibazo cy'akababaro batacyumvikanaho. Turavuga tuti reka noneho tuzicare hamwe, dutegure umushinga, dutange ibitekerezo, turebe niba abanyarwanda benshi babyemera, noneho tukabihurizaho, tugasaba leta y'u Rwanda kuba yabyakira ikabyiga. Itabyemera kandi tukabikomeza nk'abanyarwanda, tukabigeza ku nshuti z'u Rwanda n'abanyarwanda bo hanze n'abari mu gihugu bakwemera ibitekerezo byacu. Dutangira niho ngiye kugaragaza aho twahuriye na ba Benzinge. Nuko nari narigeze kumva harabaye inama i Washington, ikaba yari inama mpuza abantu rwose, yari yatumijwe n'umwami Kigeli Nyakwigendera Ndahindurwa. Tusanga yarahuje abantu benshi banyuranye, amoko yose, nawe abasaba kureba uko bakwiga guhura bakiyunga. Noneho turavuga tuti n'ubundi natwe nicyo dushaka. Turamwegera nawe, tumwandikira n'ibarwa rwose, tumubwira tuti uriya mushinga wo guhuza abanyarwanda turagira ngo uzawudufashemo kubera amateka yawe bwite, twaba uzi ibyabaye kera. Twegera n'abandi bajya kumera nkawe ku mpande zose, abahutu, abatutsi, ndetse dushaka n'umuntu twashobora kugeraho umutwe wari Buraya, ndetse uko byaje kugeraho ntaboneke cyane. Umwami aradusubiza aratubwira ati ndabyemeye, nemeye kuzababera nk'umujyanama. Bigenda neza kuko twari dusanzwe twarashyizeho akanama k'abajyanama n'abahuza. Dukora amatsinda yo kwiga ku bibazo binyuranye bishobora gufasha abanyarwanda kwiyunga. Wenda Muzehe Benzinge yakomerezaho
iriya nama yavuze twakoreye i Buruseli n'ubundi twari twabimvikanyeho n'abantu bakoranaga n'umwami Kigeli ariko n'abandi benshi kuko iyo nama twese twari twabitumiwemo ariko tubiziranyeho ko tugomba kwiga icyatuma nibura ku mateka y'u Rwanda twumvikana. Reka twumve Boniface Benzinge kuko wari watubwiye ukuntu waje i Buruseli nubwo utari wavuze ko waje muri iyo nama ariko wari wavuze ko waje i Buruseli bisobanurira aho ngaho. Uko naje i Buruseli nyine yari kuri invitation ya Jean Marie Ndagijimana yari yarandikiye umwami bamusaba yuko yababera umuhuza w'abanyarwanda noneho babe bagira komite y'ubwiyunge kugira ngo turebe ikintu cyamara amacakubiri y'abanyarwanda. Nagiye i Buruseli rero ngiye mu kigo cy'umwami kugira ngo mpamubere ubundi nari usanzwe ndi umuvugizi w'umwami niko mwanya wanjye nari ifite iruhande rwe anyohereza rero kugira ngo muhagarare kandi bahe n'ibitekerezo mbabwira uko atekereza nuko yanabyemeye. Nibwo nagiye nyine duhurira i Buruseli. Muri iyo nama hari uwahoze ari Minisitiri Sebatware, hari na Brigitte, hari na Mukashema Esperance, nanjye icyo gihe rero twasubiye mu mateka y'u Rwanda kuko nk'uko twabirebaga twasangaga mu kuri abanyarwanda ni nayo tezi navugiyeho yuko dupfa ubusa ibintu byose biriho nta kintu ubundi cyateranyaga abanyarwanda mu moko yabo. Ayo moko yari asanzwe ariho kuva kera ariko bari barabanye barashyingiranye maze n'amacakubiri akaba yaraje hanyuma kubera amateka yanagoretswe. Nibyo twanasubiyemo usanga twaragiye duteranwa mu kuri ntabwo ari ibintu byari muri kamere y'abanyarwanda. Nicyo mwari mugamije. Icyo nashaka kumenya ubwo mwabikoze nyakwigendera umwami Kigeli ataratanga ubu yaratanze watubwiye ko bwa nyuma wagiye i Buruseli ariko ntabwo wasubiyeyo uwo mushinga warahagaze cyangwa bimeze bite? Nagira ngo nongereho akantu gato nuko Benzinge biriya yavuze nibyo hari abantu benshi yari inama noneho hari abagomba gutanga ikiganiro ari bane ni babandi yavuze mbere nge nari mu bahuza b'iyo nama mfatanyije na Theodore Matswe n'umugabo n'abandi ariko abo ngabo yavuze Benzinge Sebatware Esperance Mukashema na Brigitte wari depite abo ngabo nibo batangaga ibiganiro kubera ko twabibasabye. Si ukuvuga ko bicaye babiri baraha n'abandi babiri ariko niko byashaka kuvuga mu by'ukuri kandi byarashimishije kubona Sebatware wari umuparmehutu muri kiriya gihe cya za 60 na Benzinge wari inari kandi ari umutware bashyamiranye bahura bakaganira mu mucyo mu bwubahane bavuga ukuri kandi nicyo kintu cyari gishimije tuvuga tuti ni intambwe yazatumana nyuma n'abandi bato bareberaho. Ikindi rero nuko na mbere y'uko Benzinge aza hari inama twakoze yari ikomeye rwose yabereye i Paris. Twanayikoze tutabizi ariko uwo munsi wari isabukuru y'imyaka 80 ndakeka y'umwami Kigeli niwe bitubwiye kuko icyo gihe nawe yayijemo akoresheje Skype ari Washington natwe turi i Paris tumubwira ibyo turi gukora nawe tubwira ibyo yifuza. Hari n'abandi bari batumiye benshi ariko by'umwihariko kubona yarafashe igihe cye n'imyaka yari afite n'imirimo yakoze kera akavuga ati nzifatanya namwe muri iyo nama yo gushaka ubwiyongere. Nicyo kintu cyadushimishije cyane turavuga tuti tuzakomezanya ajya tugira inama abe nk'umuyobozi mukuru w'inararibonye kandi n'inararibonye nyinshi zindi twari twabibwiye bari bavyemeye kuko nibyo nabazaga yarabyemeye ariko Imana iza kumuhamagara yaratanze kuva ubwo nta kintu kirakorwa kuko Benzinge yavuze ko muri iyo nama nyuma y'iyo nama ntabwo yagarutse. Ubu ngubu bihagaze gute? Nicyo turangirizaho nk'abari byo Benzinge. Nubwo tutagarutse ngo twongere dusubire mu by'iyo nama ariko umugambi nabwo twigeze tureka kuko twaredobaga ari ikintu très important ikintu gikomeye ku banyarwanda kandi gifite akamaro. Umuhuza yaratabarutse ntabwo akiri kumwe namwe? Umuhuza yaratabarutse ni koko ariko n'ubu himye undi himye iyo gatandatu iwe wasubiye mu kigo cy'umwami Kigeli nubwo adafite experience nk'iye ariko mu buryo bw'ubwami nuko basimburana niwe wasubiye mu kigo cye
umushinga ubu ngubu uhagaze gutuzakomeza cyangwa bizagenda gute? Ku bwanjye nifuza yuko twakomeza uwo mushinga kuko ntabwo wari ufashe nabi kandi wari umushinga utagira ahantu ubogamiye kandi wari umushinga wemewe n'ingeri zose z'abanyarwanda kandi mu kuri wari umushinga mwiza kandi nicyo dukeneye no mu kuri urebye uko u Rwanda rumeze ubu n'abanyarwanda ari abari mu Rwanda ari n'abari hanze twese ntawe utifuza ubwiyunge bw'abanyarwanda ahubwo iyo nama ndibwira yuko ikwiriye kwagurwa ndetse akaba ari byo dusubiramo mbere yo kujya mu zindi mpaka n'ibindi iyo nama ndifuza yuko yakomeza ku bwanjye nk'uko twari twayitangiye n'ubu kandi niyemeza neza yuko iyo nama yagira akamaro gakomeye kuko ikintu kibuze ni ubwumvikane bw'abanyarwanda no kugira ngo turebe aho amakosa yabaye tuyagorore kandi muri iyo nama ikaba irimo ibice byose ndibwira yuko no mu Rwanda ndimo nuko muri iki gihe ntibakwiyerekana ni koko kandi natwe nawe twashaka gushyira mu kaga ariko ndibwira ko umunyarwanda wese aho ari yumvise iyo nama yayifuza kandi yakwiyumvisha yuko yagira akamaro. nagira ngo bishobotse nongeraho akantu kagufi ariko kuko kagufi cyane mu by'ukuri nagira ngo mbwire Benzinge ko umushinga wakomeje kandi ko tugikora amanama ko tugitekereza ku bitekerezo twari dufite aribuka ko umwami amaze gutanga nyuma hashize igihe gihagije narabandikiye mbabwira ko twebwe tufunguye rwose ko igihe bazashaka kwegerana natwe tugakomeza twabikora nta muntu tuzahereza inyuma ikindi navuga ni uko komite yacu ntabwo ari komite y'abantu bavuga ngo bashyigikiye ubwami cyangwa repubulika cyangwa iki icyo dushaka ni uko abanyarwanda babaho neza mu mahoro no mu bumwe n'ubwiyunge byakwitwa ubwami byakwitwa repubulika ibyo bizavugwa n'abanyarwanda ubwabo ariko icyo dushaka gusa ni ubwiyunge bukomeye buhagaze neza bugendera kuri demokarasi kandi bwubaha umunyarwanda wese nta vangura. urakoze cyane bwana Jean Marie Vianney Ndagijimana nshimire na Boniface Benzinge aho Atlanta muri Amerika. Bakunzi b'ikiganiro Imvo n'Imvano nahadusoreje Imvo n'Imvano y'uyu munsi mwari kumwe na Ali Yusufu Mugenzi naho butaha. hataba abagome nihaba urugomo ntihamaze imwe ntihabe n'ishyari numvise ku isi muyizenguruka uturangire rwose tugere